iminota 18 my friend uyu mutipe ndaramukunda mwanafunzi ndaramukunda ariko no nose ndacyamukunda kuko afite ukuntu avuga ijwi afite ijwi riza avuga ibintu kumva nibyo ariko yakoze kiganiro giteye iseseme ifitemo ubute bwinshi mwanafunzi nta kibazo ngirana nawe mwanafunzi ndi umuntu ugufana ariko ibintu cyegeranyo wakoze kuri General Laura wavuze ubusa gusa bwambaye ubusa harimo ubunebwe bwinshi bwo kudashaka makuru nibajije ndavuga uyu mutipe utubwira uturema ngingo miliyari na miliyari igize umuntu yarangiza umuntu udutwara inyuma mu bihe niyo no gusoma ni gute ikigeranyo cy'umuntu cy'inkuru igusanze uri umunyamakuru ushobora gukoresha ubute nununi n'amagambo y'amafi nkayanga bakuru biba byagenze gute ahantu ushobora gukora research ugashaka makuru kuri telefone utabanje no kujya kubyanditse amateka y'ibintu abaye ejo bundi mu myaka 10 n'isho byabaye demir cyangwa nitori yo kuva ejo muri 2000 nta nubwo najya ndi mukiye kure ndagenda notinga akantu kamwe kuka namwe mutega amatwi mwumva abantu ba mushyira mu gaciro mushobora kumva this was nonsense kenshi kandi mbere y'andi yose iyo bashaka kuvuga ku ngwanzaza ya Congo n'igitere cyayo izina General Laurent ufite ijwi ryiza ariko wavuze amafuti muri iki kiganiro nta kintu na kimwe na kizima zima sivuga ko yaba hari ukuvuga ibintu akagera akavuga bimwe ku bindi ariko ukabivuga basi ukavuga bike kuko ntabwo avuga ubuzima bw'umuntu bwose ngo uburangize cyangwa uvuge nk'aho wabanye nawe cyangwa ubiye ariko at least ibingibi ni n'umwana wigaga mu mashuri n'umwana muto ni ibintu ashobora kubona maybe niba hari ikindi kintu cyangwa hari izindi mpamvu za pike waba wihiza baziri inyuma kugira ngo ugoreke amateka ngo ugere byaba byumvikana but what fit muri iki kiganiro harimo amafuti n'ubunebwe kuko udashaka amakuru no kudasoma ngo umenye kandi ikiganiro kiragira gitya kiti General Laurent Nkunda inyeshyamba yazengereje DRC Congo ni mu ubu ari hehe abayeho niko tari cyo kiganiro uyu musore itwaga tugaruke gato rero tuvuye aha ngaha ndashaka uwumve ikintu cyambere kugira ngo manze mbabwire ko my friend ntagire abantu afata umwanya wo kujya kumva ikiganiro byatumye n'ibiganiro by'uyu mutipe byose nari narakoze byose turimo nkajya reka turi inyuma gato kanze ngende kugenda yarwanye yaratanze amabwiriza yo kurasaba civil kwinjiza abana mu gihe General Laurent Nkunda n'abarwanyi be bashinzwe ibyaha by'intambara n'imiryango mpuzamahanga irimo Human Rights Watch Centre International wongeyeho na leta ya Congo yanasohoye impapuro zisaba itabwa muri yombi mu bya General Nkunda yashinjwaga harimo kuba uri mu ntambara nyinshi yarwanye yaratanze amabwiriza yo kurasaba civil kwinjiza abana mu gikari n'ibindi byinshi ibintu byigeze bibaho nta na gato izo mpapuro ntarushobora kuzibona iki ni ikinyoma cyambaye ubusa nta reference ushobora kuzana ntibibaho uribeshya cyane so gukora ikigeranyo nk'iki ngiki kirimo ubugoryi nk'ubu wakoze ubuko wakoze amakosa so nivuze ko ibyegeranyo ukora niba ushobora kubikora muri ubu buryo urimo urabyo byaba gusa ibyo yarabihaga akavuga ko ari ibi kandi Nkunda yabyongeyeho guhakana ko ntaho ahuriye n'u Rwanda kubera ko raporo nyinshi zaba izimirimo mpuzamahanga n'iza leta ya Congo zagaragazaga ko CNDP ifashwa n'u Rwanda mu ntambara zayo gusa ibi Nkunda yarabihakanye kenshi ndetse na leta y'u Rwanda ikabihakana General Nkunda na CNDP ye bakomeje kurwana intambara zabo kugera mu mpera z'ukwezi kwa 12 2008 ndetse byagaragaraga ko bafite imbaraga nyinshi muri iyo ntambara ariko mu kanya gato nayo ibintu byaramugisanga ibikorwa bye byose bihagaze mu izina Nkunda biva ku ikarita y'intambara zo mu burasirazuba bwa Congo byose byatangiranye nyuma yo kugerageza iyi nkuru ugiye kutubwira wayikuye he wayisomye he wayivanye he wa munebwe we ashoboka mu gisirikare cya Congo gizwinyesha hanga ariko kandi president Joseph Kabila yitabajwe gufasha kwikirana n'abarwanyi z'umwaka w'2008 ingabo z'u Rwanda RDF n'iza Congo FARC bemeranye gufatanya mu kurwanya twa CNDP n'indi mitwe irimo n'iko iterabwoba muri Congo muri operation bise moja wetu ntabwo byatize kwa mbere 2009 ingabo z'u Rwanda zagutse mpaka zinjira muri Republika Demokratike ya Congo maze zifatanyije n'iza FARDC zitangiza ibitero ku mitwe y'inyeshya itandukanye muri icyo gihugu aha General Nkunda n'abarwanyi be bahise bashaka guhangana n'izi ariko ntibyaba kubera ko bidatinze baratsinzwe iyi ntambara hariyo muzi abantu bakuru mufite ndashaka kubaza iyi ntambara hari umuntu waba uyizi ku myaka yanyu uko mungana ibi bintu hari ahantu mwigeze mubyumva muri bakuru ibi ni ibintu bibaye ejo bundi umuntu uri ahangaha muri wese ibi bintu byo gukora ibyegeranyo by'umwana nk'uyu nguyu mureke mwumve ntabwo umoja we hamutse byigeze bibaho ntabwo bigeze barwana n'uyu mutwe w'uyu ndashaka mwumve gutera bwoba muri Congo muri operasiyo bise umoja we ntabwo byati mu kwezi kwa mbere 2009 ingabo z'u Rwanda zagutse mpaka zinjira muri Republika Demokratike ya Congo maze zifatanyije n'iza FARDC zitangiza ibitero ku mitwe y'inyeshya bitandukanye muri icyo gihugu aha General Nkunda n'abarwanyi be bahise bashaka guhangana n'izi ariko ntibyaba kubera ko bidatinze baratsinzwe imbere y'igisirikare cy'u Rwanda nta kindi bagombaga gukora uretse kwiruka babyumva okay maybe hariya umugabo ntabwo uyu mugabo z'umuntu uzasoma umukozi wa RBA ndabaza mwanafunzi muri iyi minsi umukozi wa RBA ntakorera RBA niba ntibeshye sinzi ibingibi ariko ndabona ikiganiro kiri kuri platform ye kiri kuri ntuza kiri kuri YouTube channel ya mwanafunzi Smile mwanafunzi ntabwo kiri kuri ntuza ya RBA so what I want to try to say kiri kuri platform ya ntuza ya RBA so mwanafunzi biteye isoni bikongera bigatera isoni kubona nk'umuntu abantu bakunda
ukunda tuzi byegeranyo ukora ariko byatumye nibintu byose nibyegeranyo wakoraga na resperance nagufatiragaho byose naise bica amazi ko uri umunebwe wo gusoma utanga ibintu by'ubugori urukumva bivuze ngo mwarafunzi ibingi nuva ngo kuva ku munota wa mbere kuva imyaka yose ze nibyegeranyo wakoraga niba ari ukugukora ibyegeranyo bidafite research yariyo yose ibyegeranyo ukora ndarambye kabisa mwese muri bakuru ni ntabwo twese nako turabanya politique ariko ibi ni ibintu bibaye dufite imyaka y'ubukure tubirebesha amaso yacu itariki ya 22 general Nkunda afatwa n'igisirikare cy'umukira yafatiwe ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda agereje ku itariki you are so stupid kandi ugushobora no kumekinga sense ngo umve ibintu uri kuvuga yarashwe n'u Rwanda na Kongo hanyuma ahungira kuba ari kumurasa 2006 y'uko agatanda 10 urukiko rw'ikirenga bw'u Rwanda ngo ndataguranishwa n'inkiko za gihe zanzwe kubera ko inzego za serivisi zo zamufasha nyuma yo gutabwa muri yombi leta ya Kongo yifuje ko yakohererezwa uyu mu general ariko u Rwanda ntirwabikoze bitewe n'uko nta masezerano yo guhererekanya abanyabyaha yari hagati y'ibihugu byombi ibi byiyongereye kuva mu mategeko ya Kongo igihano cy'urupfu cyari cyemewe kandi u Rwanda rwari rwagiye ibi bigatera impungenge ko uyu mugabo yari kugezwa muri Kongo akaba yakagwa kwiye kuva yafatwa kugeza uyu munsi nta makuru yongeye kujya hanze kugeza ubwo mu 2014 byavuzwe ko yitabye Imana ariko abagize umuryango we barabihakana icyo gihe n'ubundi yari agiye kuvugwa rero kugeza ubu nta yandi makuru amuvugaho yongeye ntawuzi aho uyu mu general aherereye ntawuzi niba agifuta ntawuzi niba yari mu buzima bwe busanzwe nyuma y'ubuzima bw'ishyamba general Laurent Nkunda umubyeyi ufite umugore witwa Elizabeth nyuma y'ifatwa rye ubuyobozi bw'umutwe wa CNDP bwahise bufatwa na general Bosco Ntaganda nawe ubafungiye iraye buhora nyuma we twamugaruzeho mu biganiro byacu niwe wasimbuye nawe uburyo wabivuzemo wavuze ubusa iyi CNDP niyo yaje kuvukamo umutwe wa M23 iyi ngiyi irimo kuzonga umunsi leta ya Kongo nubwo kuva mu 2009 ubwo yafatwaga general Nkunda utongiye kumva na rimwe mu itangazamakuru cyangwa se ngo habe hari uwuzi aho aherereye ariko akunze kugarukwaho kenshi akanahuza n'intambara zakomeje kuyoboza uburasirazuba bwa Kongo harimo n'iyi ya M agaragazwa nk'aho ari we mwarimu w'igihe abayoboye M23 by'umwihariko general Sultan Mahdi na n'uyu munsi izina general Laurent Nkunda riracyari imbere cyane iyo bavuga abajenero barwanya intambara nyinshi muri Repubulika ya Kongo so rero wenda nihutishwe kuri kariya kantu k'imbere ko ntabwo mwanafunzi ngenda umufana wawe nkunda ibiganiro byawe n'uburyo ubikoramo ariko n'uyu ugera ku mateka my friend uyu umenya ko aya masaha urimo kubwira abantu cyangwa ibyo bigeranyo byawe uri kubibwira abantu bashobora kugira akamaro n'uyu ugera ku turemangingo ukatubwira miliyaridi igize umubiri ukadutwara uko Yesu yaryaga n'uko yitumaga ibyo ngibyo bitatu ariko kuza ku makuru abantu bafite amakuru kaza kuvuga no urumva na aya ni amakuru ushobora kugenda utanakiye no kujya no kuri Wikipedia ntabwo ibintu byose ugenda ngo uyore hariya ni amakuru ushobora kugenda naho ngaho igari ukagenda ugashaka menshi ugahamaga telefone ukamenya amakuru ejo buri mu 2009 ntabwo ari kera ibi byegeranyo byawe icyegeranyo wakoze mu mafume cyane n'ubunebwe bw'udashaka amakuru gufata umwanya ukajya gusoma ibyegeranyo by'ubugore bakoze bavuga ko ngo byari ubu ushobora kutwerekana hari ibyanditse yashinjwe kwica abaturage ibyo ntibyigeze bibaho ikindi cya kabiri subira inyuma ugende urebe manzi urebe bio ye ugende urebe background ye ni mpavuze ngo cyangwa ibyo bintu byose uracabiranye ufata iri take your time ugende uhamagara abantu baguha amakuru n'uyu mugabo ni ibintu byoroshye umuvuge nk'uko ari n'uwo ari we urimo kumva kuko kuvuga sometimes amazina muvugaho hari amazina mudashobora kujya muvuga gutyo fwa kuko hari amazina ugende urebe ikiganiro kuba wagikora ngo abantu bangana gutyo rero kujya ku izina ry'umuntu kazangaho kaza kwibata kuko ushaka kubusa amakuru atari yo ntabwo iri ni izina riri mu mitima y'abantu benshi my friend uburyo udashobora kuza urivuga urigoreka cyangwa urivuga urikabiranya ibintu bitari byo abantu ndababaza reka nanze gusubira inyuma mu bindi byose bidafite sens injira muri Repubulika ya Demokarasi ndashaka kubaza ndetse byagaragaraga ko bafite imbaraga nyinshi muri iyo ntambara ndashaka mwumve hano ariho hantu ndakaje cyane rawe byagaragazaga ko CNDP ifashwa n'u Rwanda baraza gusa iri Nkunda yarabihakanye kenshi ndetse na leta y'u Rwanda ikabihakana hano na CNDP ye bakomeje kurwana intambara zabo kugera mu mpera z'ukwezi kwa 12 2008 ndetse byagaragaraga ko bafite imbaraga nyinshi muri iyo ntara ariko mu kanya gato nayo ibintu byaramuye yisanga ibikorwa bye byose bihagaze izina Nkunda ku ikarita y'intambara zo mu burasirazuba bwa Kongo byose byatangiranye n'iyo nyuma yo kugerageza amayeri menshi ashoboka igisirikare cya Kongo gitsinda inyeshyamba za Laurent Nkunda ariko bikanga perezida Joseph Kabila yitabaje ngo rufashe kwikiza general n'abantu z'umwaka w'ibihumbi 2008 ingabo z'u Rwanda RDF iza Kongo FARDC bemeranye gufatanya mu kurwanya kwa CNDP n'indi mitwe irimo n'ikomitera bwoko ntabwo ibyo bintu byigeze bibaho na gato ugenda usiganira wavuga ubusa Kongo muri operation bisewe ntabwo byatinda mu kwezi kwa mbere 2009 ingabo z'u Rwanda zagutse umupaka zinjira muri Repubulika ya Demokarasi hari umuntu waba mu bantu bari batuye muri hara hari umuntu ikintu ibi aya mateka hari umuntu bizi byabayeho ndimo ndabaza ibi bintu byabayeho murakubona ari ngiri mutoya cyangwa ibintu ntari mbisobanukiwe muze kumfasha abantu bakuru umwe ariko se hobere igihe mwari buriya ntibatobana ndashaka muze kunsobanurira ibintu byigeze bibahora ndashaka mwumve zifatanje n'iza FARDC zitangiza ibitero ku mitwe y'inyeshya itandukanye yari muri cyo aha General Nkunda n'abarwanyi be bahise bashaka guhangana n'izina ariko ni ibyo bintu byarabaye mumfashe narindi kubera ko bidatinda baratsinze babarunye frefremu
ibi bintu sinzi maestro imana wembe gitangaza makuru bega abanyamakuru bacu ndashaka mwumve ibi ni ibintu byejo bundi ibi ni ibintu byejo bundi muri 2009 ni ibintu byejo bundi muri 2009 ndashaka mwumve mu kwezi kwa mbere 2009 ingabo z'u Rwanda zambutse umupaka zinjira muri Repubulika de zifatanye n'iza FR zitangiza ibitero ku mitwe y'ingenzi itandukanye muri cyo aha General Nkunda n'abarwanyi be bahise bashaka guhangana n'izi ngabo ariko ntibyabakora kubera ko bidatinze baratsinzwe ari n'ibi biganiro by'uyu mugabo byose nakurikiranaga ababifiteho ubumenyi buke n'ubunebwe bwo kudasoma nk'ibyo yakoze muri iki ntabwo ingi byite cyegeranye nta kindi bagomba gukora uretse kwiruka biruka bagahunga reka maze bantu muri aha ngaha hari n'umunsi n'umwe iyi ntaba nshobora kuba ntabi hari umunsi ingabo z'u Rwanda zigeze zirwana na Sena munsi ubize nshobora kuba nari nkiri muto nshobora kuba ntafite amakuru ibi bintu mwe bakuru murabizi just help me mumfashe nshobora kuba mfite ubumenyi buke cyangwa ntabaganirwa nka ndi ngaho ngaho n'imyaka bantu bakuru ibi bintu byabayeho ndashaka kudaza guhereza ubutumwa mwanafunzi rimwe gusa injira muri Repubulika de Rwanda zifatanye n'iza FR zitangiza ibitero ku mitwe y'ingenzi itandukanye muri aha General Nkunda n'abarwanyi be bahise bashaka guhana izi ariko ntibyabakora kubera ko bidatinze baratsinzwe imbere y'igisirikare cy'u Rwanda nta kindi bagombaga gukora uretse kwiruka uburetse wumve byose byarangiye ku itariki ya 22 y'ukwa 29 afatwa n'igisirikare cy'u Rwanda yafatiwe ku mupaka wa Congo n'u Rwanda agerageza kwinjira baramurashe arangije bahungiraho wumve ibintu uvuga bimwe kinga sense ku itariki ya 26 y'ukwa 3 2010 urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda rwanzuye ko butaburanishwa n'inkiko za gisivile rero iyi ngirwa cyegeranyo iri aha ngaha itarimo amakuru na make reka nze mbwire mwanafunzi ibi bintu cyangwa n'abandi ntabwo ari nawe wenyine by the way ntabwo ari we wenyine muri abanebwe ariko sinzi impamvu yamuteye gukora iki kiganiro si umukuru wa rabiye umukozi wa rabiye cyangwa ntabwo agira rabiye muze kumva ibi ngibi ntabwo ari byabyegeranyo ukora kuko ibi ngibi uyu ni umuntu ugiye kuvuga ku mateka cyangwa ugiye kuvuga ku muntu ugiye kuzamura amarangamutima y'abantu benshi uyu muntu uri kuvugaho ugiye kuzamura amarangamutima y'abantu benshi iyo uzanye nonsense nk'izi ngizi ukaza kuvuga ku muntu nk'uyu nguyu uvuga ubugoryi nk'ubu by'ibintu bitariho byarutuka ziba bitari ibyo udashobora gushaka amakuru ugacece ariko ni mujye mujya kuvuga ku muntu nk'uyu nguyu take your time shaka amakuru kuko ibintu ugiye kubwira abantu biri bizokora sinzi muri kunyuma muraza kumirwa niba ibintu byarabaye ejo bundi 2009 hashize imyaka ingahe ukaza ugakwanjarika ibintu bidafite aho bihuriye n'ukuri ibintu bidafite sense nange ntabwo General Laura ari n'importe ntabwo ari umuntu ushobora kuza kuvugaho guri kayita refata ijambo ndaje gato ndamva byegereje umutima cyane ikintu nacyo kubwira ntumutindeho yabuza funzi yaba janti jideo yaba undi ninde numva actually ibintu bakora aragenda abari gusoma nta bucukumbuzi na bucya bakora arasoma uko ibintu yabigwe nk'urugero iki cyegeranyo yatanze kuvuga ngo yajya aterura uko yumvishe BBC ya 2009 I remember n'indi gukurikirana saa 10:00 babaza abantu baraho bindira uko babivuze niko nawe yateruye cyegeranyo cye ngo pa nta bushakashatsi nta bukeya nta makuru hari n'undi mujama wese nibuka n'izina rye agacano katari kamara n'igihe yani umuntu nyine abivuka byumva uko yabisomye ku kinyamakuru runaka uko yabyumvanye runaka nyine akabijyana urumva nujya kubyegereza umutima rero abantu waturika no icyo gihe ukuntu umunyamakuru wa BBC babaza ati se byabereye aho yatumwa mu birometre nka bingo mpaka ku mpaka wa petite barriere yari ukumva nyine ukuntu bari kubivuga yaba uri guhereza nta makuru afite n'uyu wajya kubiterura nawe n'ubwo bunebwe nyine nta kindi wawa nawe ubundi umutima waturika ubwo rero iyo umaze kumva umuntu avuga ibintu nk'ibi wenda urushobora kubuzi cyangwa ufite amakuru ijana nibwo utangira kuduta nyine ku biganiro byose yari asanzwe akora cyangwa se nawe akora urumva mwanafunzi ari mu bantu ari karita mwanafunzi ari mu bantu nkunda pe urimo kumva n'ijwi rya umuntu avuga ibintu kabisa nge numvaga ari umuntu ufata umwanya urumva agasobanura ibintu akadutwara mu turemangingo akatubwira imitsi igize umuntu akaza akabitondeka hariya nkavuga wawo urimo kumva nibyo by'imitsi hari ahantu yatanze ikiganiro nk'icyo niba ari iby'uturemangingo niba ari iby'utunyamaswa uko nagisomye ahantu aragiterura actually fata jya kuri google ugugoringa ibyo muri hano nujya kugwa kuri source ya BBC urasanga ruka yabiteruye nyine ni copy paste ntago bya copy paste ko yasomaga avuga nyine niho bitandukane na copy paste urumva nta difference rekanze uyu mwanafunzi n'uwo mwanafunzi n'undi wese uzafata umwanya wo kuza kuvuga kuri Laura n'undi nkawe mujye mumenya ko ari abantu bumva ururimi bafite ukuntu bafata aba bantu mujye mutekereza kabiri ibyo bintu muza gutinga abantu by'ubugoryi mujye mutekereza ko mbere yo mubitekereza kabiri n'usikaze mbabazi ko muri abantu muri bako hari intambara munsi ya RDF na Godfather ibyo bintu hari ahantu mubizi tureke ibyo ngibyo mani yajya kwanjarika ibintu aragenda azana ngo yavuye muri leta ibintu bita making a sense yagera terura ibintu aza kunya hano
ibi bintu rero reka abireke mu bireke mujye kunyira muri byo muri zo turema ngubyo bintu no kugira ubuye su yabayeho no kutubwira ibi yabayeho mujye muza kuturimanganya muri ibyo ariko ku bintu mu buzima bw'abantu na mateka y'abantu urafata umuntu kazu ukagenda ugaterura ukazu ukabisangiza abantu uvuga ngo arakurikiranwaho ngo bisha abantu umuntu aragenda gaterura ugaterura ibintu gutya uri mu ahanga gufata umwanya akamanuka hari se akagenda aragashaka amakuru byamutwara ingaho kazu gatabuyanye ubu ngubu abantu ibiganiro ntwaje gutura ku bantu ubwo abantu bagiye kugenda bavuga ngo yego nibyo ingabo z'u Rwanda zarwanye ingabo za rora ratsindwa ahungira mu Rwanda baranduza kazu gatero kabitereka ku bantu hano ntabwo rora arina ntabwo rora arizina uko mwumva izina rora ni ikindi kintu general rora ni bwari ry'umuntu umwe kwa it's not just a name nizina ku bandi bantu nizina ku bandi bantu b'abanyamahanga kuri twebwe ntabwo ina rora ari ushobora kubyuka mu gitondo ukajya kumukoramo content ugenda ugaterura gutyo fwa ukaza kuko ushaka content ushaka kuvuga ugaterura kuri kwazo ukavuga ari iri nizina rifite definition ngo rifite icyo rivuze muri komedi uyu mugabo tumufata nk'intwarane intwarane ntarapfa ko ntabwo arapfa natwe ntapfa zaba ari intwari ni intwarane kuko akiri rero ntimujye uyu ugenda gake ntabwo ari ukuza gutya fwa mu gitondo byuke uzu kwanje ari kubite amateka agoramye hano uraza ukamuyarezwe ibyo bintu byanditswe na BBC uza ugaterura ngo ukaza kujugunya aya ni amateka nawe umuntu ku Facebook ugomba kugenda ugacenga ugasoma hano hano ukamenya amateka nya ninde ubu ngubu ushobora gufata Joe Habineza minister ukagenda ukabureka amateka ya basaba abanyarwanda bakwamaga turakwamaga fata umwanya ibiganiro bya ugende unyuma uje kubaza amakuru rora nkunda ni muhuki usubire inyuma ikiganiro gisubiremo urike ukoresha ibyo bwoheza ngo bwayitwe bwabi komeza kayita komeza conclude ndaje ntabwo ari wowe nyine hano ntabwo ari wowe nyine nuri ya wundi yaragiye akuri dafite ahuri ariko reka tubabwire ko aba bantu nimujye kubakuraho ibiganiro mujye menya ko muri gukora ku bantu ibiganiro bari mu mitima y'abantu be bafite hope bategereje igitekerezo babategereje hope batamakiriro babategereje hope when you came you speak nonsense ntabwo ubu ngubu isi yamaze guhinduka umudugudu ubu ngubu medi ibyo bintu byo kujya kwicara kuri microphone ubu tuvugana dufite citizen journalist to challenge your nonsense ndamu dahe makuru atari ntabwo ibi ngibi tukiri muri byabihe bya mbere mwazaga mu karunda aho ibintu hariya mugafitinga abantu izo propaganda zanyu n'ibyo mushaka kuvinga abantu ubu ngubu ni ukuvuga ibintu by'ubuheza muri bitari byo tukaza no tukabichallenge we do the citizen journalism you know na go come here nk'uko byari bimeze kera muze muduhereza amakuru atari we mwanafunzi usubire inyuma ugende umenye ngo uyu mupapa uyu mumama uyu mugabo ni muntu amateka rero kuyuka mu gitondo mu cyumba cyawe wambaye boxer ngo uhite ufata microphone umuvugeho gutya reka ubunebwe genda ukore research urana ushaka hari ikiganiro bakoze kuri afana makenga ejo bundi bro by'ubuguri biri aho ngaho bidafite aho bihuriye n'uko uri namba bihabanye baragiye bavuga afana makenga ndavuga niwe bari kuvuga n'undi bitiranya niwe ndi kumva siwe ubwo bunebwe bwanyu mu buvane ku mazina abantu bafata nk'amazina afite icyo avuga ariko kujya gukorerwa mujye mugoreka amateka y'abantu ko mwese mwari ko mumaze iminsi muri bibi ko iyi ni intambara yo mu karere ntekereza ngo iyi ntambara ndashaka gukina mukumve mbere yuko ibintu murabi ndashaka mwumvikiriza byo kurasa abasivili kwinjiza abantu byaha by'intambara n'imiryango mpuzamahanga irimo Human Rights Watch Amnesty International wongeyeho na leta ya Congo yanasohoye impapuro zisa bitabwa muri yombi mu bya jenerali Nkunda yashinjwaga harimo kuba uri mu ntambara nyinshi yarwanye yaratanze amabwiriza yo kurasa abasivili kwinjiza abantu mu gikari n'ibindi byinshi uri igicucu ntabwo ibyo bintu byigeze bibaho ntibizigera binabaho ntabwo byigeze bibaho ntizigera binabaho this man is a one and only one the leader umuyobozi wabayeho utarigeze ugira icyaha cyo mu ntambara na ashinjwa kugira ngo ujyemere uzagenda uzabaze ex president wa Nigeria Obasanjo azabigusobanurira ibyumve neza cyangwa ugende usome izindi nkuru ariko ibi byose urabiterwa ntabwo ntekereza ko mwanafunze ariko cyangwa muteye uretse ubunebwe no kutamenya gusa ibi byose yarabihakana ndakari nyina atigeze akora ibi kandi Nkunda yabyongeyeho guhakana ko ntaho ahuriye n'u Rwanda gato kubera ko raporo nyinshi zaba iz'imiryango mpuzamahanga n'iza leta ya Congo zagaragazaga ko CNDP ifashwa n'u Rwanda mu ntambara zayo gusa ibi Nkunda yarabihakanye kenshi ndetse na leta y'u Rwanda ikabihakana jenerali Nkunda na CNDP ye bakomeje kurwana intambara zabo kugera mu mpera z'ukwezi kwa 12/2018 ndetse byagaragaraga ko bafite imbaraga nyinshi muri iyo ntambara ariko mu kanya gato nayo ibintu byarabuye byiza ahangaha rero cyangwa mwumve hanandakaje no gushaka iby'ubunebwe yakoresheje avuga amateka ye which was wrong mwumve ko ibyo byose bihagaze burundu izina Nkunda riva ku ikarita y'intambara zo mu burasirazuba bwa Congo byose byatangiranye n'iyi iyi nkuru ugiye kutubwira irimo ubugoryi n'ubuji bwinshi cyane usubire inyuma ugende wongere ukore risaci ayo kugerageza amayeri menshi ashoboka mu gisirikare cya Congo gitsinda inyeshyamba za Laurent Nkunda ariko bikanga perezida Joseph Kabila yitabaje ngo rufashe kwikiza jenerali n'abarwanyi ko mu mpera z'umwaka w'2008 ingabo z'u Rwanda RDF n'iza Congo FARDC bemeranye gufatanya mu kurwanya umutwe
mitwe ya CNDP n'indi mitwe irimo n'ikoritera bwo muri Kongo muri operation mise moja wetu ntago bya watabye mu kwezi kwa mbere mu 2019 ingabo z'u Rwanda zagutsubaka zinjira muri Republika Demokratike ya Kongo aze zifatanije n'iza FARDC zitangiza ibitero ku mitwe y'inyeshya bitandukanye ya muri iryo aha general Mpunga n'abarwanyi be bahise bashaka guhangana n'izina ariko ntibyaba kubera ibintu byabayeho kinze baratsinzwe iyi ntambara muze kumfasha iyi ntambara murayizi ko senge nabagaherera icyo gihe nabaga karamoje yego ni ku mpaka wa Sudan n'ubugande n'abacuruzaga chapati ariko si ibi bintu narindi ko numvaga bintambara yabaye ryari muraza kumfasha mbe ndi kwizi yego birakabije ari bese mute your mic ukora urite kwimo mubare mwumve zifatanije n'iza FARDC zitangiza ibitero ku mitwe y'inyeshya bitandukanye ya muri icyo gihugu aha general Mpunga n'abarwanyi be bahise bashaka guhangana n'izina ariko ntibyaba kubera ko bidatinze baratsinze mbere y'igisirikare cy'u Rwanda nta kindi bagombaga gukora urete kwibuka byose byarangiye ku itariki ya 22 y'ukwa mbere 2019 general Mpunga afatwa n'igisirikare cy'u Rwanda kiramufata yafatiwe ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda agerageza kwinjira ku itariki ya 26 mwanafunzi urantenke uri mu bantu nari nzi ko ukora inkuru wateguye inkuru wakoreyeho research inkuru wasomye uranso ntabwo ibintu byigeze bibaho ugende wongera ushaka amakuru ukore icyegeranyo neza top coming here ugafata izina my friend izina general Laura ni izina ritari izina gusa iri ni izina riri ku bikuta by'imitima y'abantu udashobora kuvugirwa nguze ubyuke mu gitondo ugende urivugiye ushaka foire hari community y'abantu bumva ikinyarwanda benshi izina ry'uyu mugabo rifite defima yawe ngo afite uri kubyuka mu gitondo bagura icyegeranyo nk'iki ngiki kirimo ubute bwinshi kirimo ubumenyi hafi ya ntabwo you're doing a miss iki cyegeranyo wakoze kirimo ubujiji bwinshi n'ubumenyi buke n'ibinyoma byinshi n'abakozi afite icyumba TV jambo ndaje mwumva ifi ndi murumira aba basenzi babasigiye bakora ibintu muragenda mukavogera amazina y'abantu baragiye bakora ikiganiro kuri makesha ndumirwa we icyumba fata ijambo ngo cyambu fata yes ubundi hari abantu twita abasazi muri no showbiz none we yabaye umusazi kuyibona umuntu afata izina rikomeye izina rifite amateka mu mitima yacu akarihindura ikintu cyoroshye cyo kuvogera karihindura akantu kacanywe mu ziko kakahindurwa ivu mwanafunzi sinzi niba ari gutekereza neza izina Rankunda ku rwego yumva ko yarigira izina riciriritse akarigira akadomo muri we sinzi niba muri kunyo yes rero ntago iyo umuntu afata ngo RDF ngo yaratsinzwe agafata Rankunda akamufata nk'umuntu w'umwanda akamufata nka pubera akamufata nka se navuga nk'iki se ikamvuge akamufata nka nk'ibishingwe umuntu afata imyanda iciriritse agafata urwo rugero agafata umuntu ufite ibigwi umuntu ufite izina umuntu ufite ikintu yanditse mu mitima akagifata uyu muntu ngo yarwanye ubundi azi amateka cyangwa nibyo bamucumise mu matwi ye bafata impumangizo bazishyiramo barashimangira yumva koko ibyo bamushimangiye kuko ari ibinyoma abishyiramo arabiha agaciro abiha ubuzima kubera ko babimushimangiyemo mujye mureka abantu tuvuge ukuri tureke kujya twirirwa mu bintu bidafite agaciro k'umuntu nk'uyu nguyu niba ashobora kuza ntabwo ashobora gufata imitima y'abantu batuye isi mu byo yagerageza ntabwo bishoboka icyo navuga ni uko mwanafunzi icyo ari kugaragaza we ari kugaragaza ibintu bitanigeze bibaho bitigeze binashoboka nta nubwo ibyo bintu byanabaye ni amateka we atabasha gushyikira ariko kubera ko hari abantu b'inkundamugayo b'injiji b'ibicucu bitize bitazi n'ubwenge bitazi no gusobanura neza iby'amateka we aragaragaza gusa uruhande arimo nawe ni ikigwari nk'ibindi ariko Rankunda n'intwari kandi nabwira mwanafunzi ngo uko twamwemeraga arimo kwigaragaza mu isura.